mbanje kubasuhuza amahoro y'Imana abane namwe. Nifuje kuganira namwe ku byerekeye iyobokamana, wenda hari abashobora kubitekerezaho bikaba byabagirira akamaro, bikabayobora mu nzira nziza y'ukuri. Nifuje kuba nagira icyo mvuga ku bantu bavandimwe banjye, inshuti zanjye, basenga Yesu cyangwa se Jesus, cyangwa bamufata nk'Imana, cyangwa bamufata nk'umwana w'Imana. Kubera uburyo bw'igitangaza yavutsemo, bakavuga ko kuba yaravutse ku adafite se, deni bituma direct Imana ibase. Oya, ibyo si byo, ni amakosa. Urugero rwa hafi natanga, kuba wita Yesu umwana w'Imana ni amakosa. Kuba yaravutse adafite papa we cyari igitangaza cy'Imana. Ni uburyo Imana yakoresheje kugira avuke igitangaza, kugira ngo wenda abanyesirere babone ko uburyo avutsemo butangaje, byibuze babe bamutega amatwi, babe bavuga ati koko kubera ukuntu umuntu avutse birashoboka ko yaba aturutse ku Mana, ari Imana yabimwohereje. Kuko nujya kumufata nk'umwana w'Imana just ngo kubera ko yavutse kuri buriya buryo, ntabwo urugero ko hari uwo bita Adamu we wabayeho adafite se, atanafite nyina. Mu gihe Yesu we ntafite se ariko afite nyina, yanavutse nk'uko twe twese twavutse. Yarabyawe. Hari undi nawe rero wabaye adafite se, adafite na nyina, nta nubwo yavutse nk'uko twe twavutse, ntiyabyawe. Wari we Adamu. Ese byo ubwo we wamugira iki ukurikije uko yabayeho? Ntabwo wamugira umwana w'Imana, nta nubwo wamugira murumuna wawe, nta nubwo wamugira ikindi icyo ari cyo cyose. Ni ikiremwa gusa cy'Imana. Urugero rwa kabiri, hari uwo bita Eva. Tuzi neza ko yaturutse mu rubavu rwa Adamu. Nawe ntafite nyina, ntafite na se, ntiyanavutse nk'uko twe twavutse cyangwa nk'uko Yesu yavutse. Ese we nawe byaguha uburenganzira bwo kwita umwana w'Imana cyangwa mushiki wayo cyangwa iki? Byaba ari amakosa, Imana biturinde. Ikindi kintu ushaka kuvuga cy'urugero tubona kandi twirengagiza, kuba Yesu yaravutse adafite se bwari ubushake bw'Imana. Kuko na Mariya arabajije ati nyuma y'uko marayika amubwira tugiye kuzatwita uzabyara umwana uzamwite gutya na gutya, aramubwira ati ese ni gute natwita nkabyara nta mugabo wigeze ankoraho? Aramubwira ati byose ni ubushake bw'Imana. Imana yadutegeka icyo ishatse, iravuga gusa ngo ba, deni kikaba. Ni ubushobozi bw'Imana. Abantu babona ko icyo kintu ari ikintu gihambaye, kirahambaye pe imbere y'Imana, imbere yacu kirahambaye, kuko ni ubushobozi bw'Imana. Ariko ku Mana nta kidashoboka. Noneho ndagira ngo urugero ruto rw'ukuntu hari ibintu Imana yagiye itwereka ikabiduha nk'ubushobozi buciriritse kugira ngo natwe tubikore, kugira ngo tubone ko atari ibintu bigoye imbere y'Imana. Urugero, twajyaga twibaza tuti ese gute Imana ishobora kuba iri mu kirere ikareba ibintu byose abantu bakora hano ku isi, ikabirebera icyarimwe? Urugero, Imana yadufashije ku bwenge bwacu
nk'ubu ushobora kubona umuntu w'umusekirite ahantu cyangwa se umuntu ushinzwe video ano makamera ashinzwe sekirite ashobora kwicara ari kureba amavideos yerekanwa na kamera 10 cyangwa se 20 ziri mu cyumba kimwe akareba ahantu 20 icyarimwe imbere kuri screen. Niba umuntu ashobora kureba ahantu 20 icyarimwe binyujijwe muri kamera zesiteye kuri iyo nzu akareba iri kubera ahantu 20 icyarimwe, ni urugero ruto rutwereka ko niba umuntu ibyo bintu abikora, ku Mana yo ishobora kureba ibintu by'abantu billions zirenga 7 cyangwa se 10 cyangwa se 100 bitewe n'abantu bazaba bari ku isi, ariko kuri ubu ni billions 7. Ubwo ngo Imana yo ireba ibintu by'abantu billions 7 ikabirebera icyarimwe ibyo bari gukora. Ni urugero rworoshye, niba umuntu ashobora kureba ibyo bintu kuri kamera by'abantu 20 cyangwa se mu byumba 20 akareba ibirebire icyarimwe kuri screen bitewe n'uko kamera zinstayeho. Ubwo ngo ku Mana kuba yareba ibintu by'abantu billions si igitangaza. Aho nashakaga kuganisha rero naha ngo n'ubwenge Imana yahaye umuntu kujya tubone ko niba umuntu ashobora gukora iki kintu ku Mana byo si igitangaza. Urugero rudusubiza kuri Yesu ryavutsemo, ndagira nkubwire ngo niba ubona Yesu nk'umwana w'Imana just kubera ko yavutse kuri Mariya gusa adafite se, ukumva ko bimugira umwana w'Imana ni amakosa, kuko kuba Imana aramuhaye kuvuka kuriya n'ubushake bwayo ni ukugira ngo imuzane mu buryo bw'igitangaza kugira ngo Abanyayisiraheli bari barabahakanye babi cyane babashe kuvuga bati byibuze uwo muntu kubera ukuntu tubona avutse wiwe birashoboka ko yabiturutse ku Mana. Mu gihe Imana yarahaye izindi ntumwa mu buryo bundi busanzwe, zimwe bakazika izindi bakanazihakana, niyo mpamvu Imana yazanye Yesu muri ba buryo bw'igitangaza. Ariko ndagira ngo nkwereke ko ni igitangaza kuri twe ku bantu tubona ari ibintu bitangaje binahambaye, ariko ku Mana ni ikintu cyoroshye cyane, kuko Imana iravuga ati ba bikaba. Ndagira ngo urugero, niba kuri uno munota dogiteri ashobora gufata intanga ngabo intanga ngore akabihuza akabihuriza mu kintu then akabifata akabishyira mu rushinge akabitera umugore, uwo mugore azatwita then abyare nk'ibisanzwe kandi abyare uruhinja nk'ubwo twese twavutse, ibyo turabyemeranyaho. Ese niba wumva dogiteri umuntu Imana yaremye ikamuha ubwenge ashobora gukora icyo kintu, urumva ku Mana byagenda gute? Ku Mana ni ikintu cyoroshye cyane, yo iravuga ati ba bigahita biba. Ese ku dogiteri akora icyo kintu agatera izo ntanga mu mugore umuntu akavuka, urumva ku Mana kubikora byaba ari ikintu yambaye cyangwa byaba ari igitangaza? Mpamya ko ubwo bwenge Imana yabuhaye umuntu kugira abikore gutya abashe kuba yatera izo ntanga mu mugore umuntu avuke, nkeka ko Imana yabikoze kugira itwereke ko tudakwiye kuba dusenga Yesu cyangwa tumufata nk'umwana w'Imana just kubera ukuntu yavutse. Bitekerezeho, ukoresha ubwenge bwawe. Niba dogiteri ashobora kubikora, kuki wumva ko Imana itavuga ati bikaba? Kuki wumva ko niba Imana yarabikoze bituma Yesu aba umwana wayo?
n'ukuri pe dukoresha ubwenge Imana yaduhaye tutazagwa mu moya. Ndabashimiye.